nongeye kuguha ikaze nshuti muvandimwe, igitondo cyiza. Wowe aho waba uherereye aho ariho hose, gira amahoro kandi twishimira kubana nawe umunsi ku wundi. Niyo mpamvu rero iki gitondo nejejwe nanone no kubana nawe mu biganiro bigiye bitandukanye tubagezaho. Dushima umwanya muduha, dushima ibitekerezo muduha byo kugira ngo ibi bintu dukora bibe byanoga. Rero nkuko bisanzwe gende mwarimu Japhet wiyemeje kugira byinshi cyo tuganira kugira ngo turebe uko twateza umurimo w'Imana imbere. Burya Paulo yaravuze ngo nubwo utakambuka n'inzuzi, hari byinshi wakora, harimo gutanga amafaranga azafasha bajya kuvuga ubutumwa hafi na kure, kandi sinacyo kigenderewe akenshi. Kigendere no kugira ngo imitima y'abantu ikire. Ari nayo mpamvu dukoresha uburyo bushoboka ubwo aribwo bwose kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi kandi mu gihe gikwiriye. Yego, uyu munsi rero ndagira ngo tugire bike tuganiraho. Ntabwo uyu munsi turakora ikiganiro kirekire nk'uko twari dusanzwe tubikora. Uyu munsi wo turakora ikiganiro kitari kirekire, turakoresha nk'iminota nka 15 tugire ibyo tuganiraho, kandi nizere ko yaba wowe yaba nanjye hari byo bitumarira. Ndagira ngo tuganire ku kintu kijyanye n'uburyo abantu babonamo indirimbo, kuva indirimbo ibonetse, itunganijwe amajwi, ikorewe audio muri studio, ikorewe amashusho, kugenda ikagira kuri YouTube cyangwa se ku zindi mbuga zitandukanye. Umuntu ashobora gushyiraho indirimbo akaba yayibona. Aho hose turagenda tureba igishoboka n'igisubizo gihari kuri ibyo bintu. Ikintu cya mbere tubanze kubwira abaririmbyi nuko burya, cyangwa se niyo waba utaririmba, kugira ngo indirimbo iboneke, murabizi abaririmbyi ko bigoye. Biragoye kugira ngo ubone indirimbo nziza ifite message, ifite ubutumwa wumva rwose butsitse bumeze neza, umuntu yumva kumva ameze neza, cyangwa se hari icyo bumufashije mu buzima busanzwe mu bukristo bwe. Kugira ngo ubone indirimbo bisaba kuba nanone wafashe umwanya ukasoma ibyanditswe byera, kuko nibyo turirimba, atari ibintu byo ku muhanda wumva ibintu ubonye ku muhanda ukaba ari byo uririmba gusa. Ubundi indirimbo yakabaye ari indirimbo iririmbwa ukaba wanasobanura, ukavuga uti indirimbo nayihimbye nshingiye muri Yesaya, ngendeye muri Yohana, ngendeye mu byahishuwe, ngendeye mu itangiriro, muri Yosuwa, hehe. Ariko mu bitabo byose biboneka muri Bibiliya, iyo ndirimbo ikaba ifite nibura inkomoko muri Bibiliya. Iyo bitabaye bityo, ntaho yabitandukaniye n'ibintu nyine warebye ku muhanda ugasanga ni handi usanga umuntu yatandukiriye akaririmba indirimbo kumva message rwose ntabwo ifite ireme, kuko yiririmbiye akurikije amarangamutima ye gusa, ariko yibagirwa ko niba uhumuriye indirimbo ihumuriza abantu, ubwo mbona kujya muri Bibiliya ukavuga se muri Bibiliya nihe Bibiliya yigeze ivuga ihumuriza? Ni hehe umuntu yigeze guhura n'ibibazo agahumurizwa? Niba uvuga indirimbo y'ubuzima, nuko bigashingira ku buzima, ukavuga uti ende indirimbo y'ubuzima ndi kuvuga mu kwitungira amagara mazima, ukabihuza n'ijambo ry'Imana, aho Imana yavuze ngo tukwiye kugira imibereho mizima. Harimo n'ibyo na White yavuze ko roho nzima itura mu mubiri muzima. Ibyo byose ukabihuza, hanyuma bikazavamo indirimbo nziza kandi rwose wumva yubakitse. Yego, ni nacyo gituma kenshi indirimbo nyine uyumva ukumva yahora mu matwi, uyumva ukumva wayisangiza abagenzi bawe mu gitondo, ukumva wayihoza kuri status on WhatsApp. Ibintu nk'ibyo rero nibyo tuba turimo tuvugaho. Rero hari igisubizo cya mbere, nuko
mu gihe ugiye kwandika indirimbo nyabuneka jya ubanza ufatira umwanya uvuga ngo iyi ndirimbo ndayikura mu kihe gitabo, ese ubutumwa ndi gutanga bufite ibihamya ki mu mwuka w'ubuhanuzi, bifite ibihamya ki muri Bible bisanzwe, kugira ngo iyo ndirimbo ibe yubakitse. Ikindi indirimbo imaze kuboneka ikenerwa gukorerwa amajwi. Ese ariko mbere yuko ikorerwa amajwi iranigishwa, wanditse amagambo haza umwarimu akaza akagufasha akamubwira ngo ino ndirimbo izakorwa gutya, bizagenda bitya, izandikwa ko yanditse, amagambo azaririmbwa gutya, akayatondeka, akayaha melody, bikagenda neza. Buri wanditse indirimbo si nawe nta tegeko ririmo rivuga ngo ndayihana melody. Ushobora kwandika amagambo nk'uwandika ikibwirizwa, hakaza ugishyira mu amanota akaririmba. Iyo ndirimbo yarangira igacurangwa, ndi kubabwira details z'indirimbo. Iyo ndirimbo imaze kwigishwa uburyo yahawe ritime iracurangwa. Inama nziza burya indirimbo mbere yuko umucuranzi acuranga mujye mubanza muyihe amanota kugira ngo umucuranzi azacuranga ya manota yanyu mwayihaye, ahubwo abantu ntibazige indirimbo bagendeye ku muziki gusa, ahubwo ucuranga azacurange ibihwanye n'ibyo murimo muraririmba, biba byiza. Ubwo indirimbo tubonye uwayanditse, tubonye uwayihaye amanota, tubonye n'uwacuranze, imaze guca mu nganda eshatu. Inganda eshatu zigenda zitunganya ziyungurura kugira ngo tuzabone ino ndirimbo twebwe tubona yatugezeho, tukabona noneho nyuma yo gucuranga tukabona noneho ko iyo ndirimbo yajyanwa mu gutunganywa amajwi, ikarikodingwa icyo bita audio, ikaza muri studio tukayikora, tukayirikodinga ijwi ku ijwi, yarangiza urwo n'uruganda rwa 4 ikayivamo noneho ijya mu rundi ruganda rwa 5 ari rwo rw'amashusho. Ayo mashusho nayo producer w'amashusho akayikora, akayitunganya, ibintu bikagenda neza. Ikindi cyanyuma y'ibyo, aho indirimbo yenda birangirira, nuko ijya mu ruganda noneho cyangwa se kajya ku isoko. Reka twita uruganda, ahubwo inganda zibe 5. Uruganda rwa mbere ni urwayihimbye mu ruganda iwe, akayikora, akarema amagambo agize indirimbo, message uko itondetse. Uwa kabiri ni uwayihaye amajwi, urwo ruganda rundi ikongera igacamo. Uwa gatatu ni uwayicuranze akagenda akayishakira amanota, urwo ruganda narwo indirimbo igomba kuhanyura. Urwa 4 nuwayizanye muri studio agakora amajwi yayo akayirikodinga, hanyuma urwa 5 nuwatunganyije nyine amashusho yayo kugira ngo indirimbo ibashe kugera ku bantu. Noneho aha 5 twakita ku isoko, ni hanze hano duha abantu indirimbo bakayireba ku ma YouTube. Mungu niho biri gukorerwa, umuntu agafata indirimbo akayishyira kuri YouTube, abantu bakayumva bakayireba. Yego, no twageranye no ku isoko. Niyo mpamvu uzasanga aho twakwita ku isoko muri iyi minsi, ibiri ku isoko byose si byiza pe. Ntabwo natinya kubivuga kuko hari indirimbo ushobora gusanga imaze imyaka 5 ariko ifite views nk'ijana. Ibaze n'ibindi bimaze imyaka 5 ifite views 100 abantu bayirebye, si ubwo butumwa urumva bimeze bite? Ubwo nyine niho hatazi ikibazo cyo ngo bishobora kuba hari uruganda rumwe rwirengagijwe. Swat uwo mu ruganda rwa mbere ashobora kuba atarabinogeje, mbe hari ikintu iba yarasimbutse iyo ndirimbo. Uwayanditse ashobora kuba yanditse neza, uwacuranze akayicuranga nabi. Ashobora kuba yaracuranze neza, uwari muririmbyi akayiririmba nabi. Ashobora kuba aririmba neza, uwari kodinze akabirikodinga nawe akabitunganya nabi. Ashobora kuba yarikodinze neza, amashusho akazaza abishye nta kirimo. Nuvuga ngo uruganda rumwe rwirengagijwe muri izo zose, indirimbo irapfa. Turi kujyana ariko uruganda urwo ari rwo rwose muri ize 5 nababwiye, harimo kwandika indirimbo, harimo kuyigisha abaririmbyi wayigishije, harimo wayicuranze, harimo wayirikodinze, harimo n'uwayikoreye amashusho. Izo nganda zose nta na rumwe rwo kwirengagizwa.
ugomba gushaka umuntu uguhimbira indirimbo uzi ibyo arimo, ugomba gushaka umuntu ugucurangira indirimbo cyangwa kwigisha amajwi uzi ibyo arimo nawe ari umuririmbyi azi kuririmba, atari abantu bapacapaca. Ugomba gushaka umuntu uzagucurangira indirimbo uzi gucuranga ugendeye ku zo yacuranze. Ugomba gushaka umuntu uzakurikodinga w'umupro nyine producer nicyo babivuze, uzi ibyo akora, uzi ibyo akora afite n'ibihamya by'ibyo yakoze. Ugomba gushaka umuntu ukora amashusho ufite ibihamya by'uko azakora amashusho neza. Izo nganda zose uko ari 5 zikubahirizwa. Hari ikintu rero n'abaririmbyi bagira, agashaka umuntu uzamukora amashusho meza akakinengageza ko indirimbo ye hirya ibyatangiye byose bishye. Akibwira ko umuntu azareba ibintu bibi. Ntabwo bibaho. Twe tureba ibintu twakunze, twamanje gukundisha amatwi. Amatwi arumva yakumubera ryoshye akabatse ko noneho numva biryoshye ku matwi, ni noneho ubundi ko amashusho bizagenda bite, nshaka kubireba. Nuko bigenda. Ariko iyo hirengagijwe uruganda rumwe muri izo nababwiye 5 indirimbo irapfa. Hari igisubizo rero. Hari ikindi kibazo kijya gikunda kuba ku baririmbyi. Nanjye ndo muririmbyi. Abo usanga ikibazo twigirira kenshi, ntidufite umuntu twigisha neza kuririmba, ntidufite umucuranzi ducurangira neza, ntidufite studio dukoreramo nzima, ntidufite udukorera amashusho muzima. Ibintu byabo byose ukabona no gupfundapfundikanya. Umusaruro muzabona nuko ubwo butumwa nubwo ari bwiza, ubutumwa bwo message iyo ntabwo nta kiyemfecta, ariko buhora hamwe. Nta ngaruka bugira bwo ngo ubutumwa ngo bwatakaye bugumama, ariko nta muntu uzabwumva. Ibyo byose nakubwiye na envelope dupfunyikamo ubutumwa kugira ngo bugere ku muntu abufitiye ubwuzu. Iyo bitagenze gutyo, indirimbo iraza umuntu ntamenye ko yanasohotse. Hari indirimbo zisohoka buri vendredi njya bereke indirimbo zasohotse. Murabizi ndazibereka buri munsi. N'uyu munsi hari izo ndi bubereke. Na kino cyumwe ndabereka izindi zasohotse z'amakorari. Ariko amakorari yose mu gihugu ntabwo nyabereka. Kubera iki se? Nuko indirimbo zabo ntabwo nyine ntabwo zamenyekanye, ntabwo abantu bazimenye. Impamvu zitamenyekanye se ni iyihe? Nuko ntibyavuzwe, zizahora mu bubiko nk'ikibazo. Muri izo nganda rero nta ruganda na rumwe rukwiye kwirengagizwa. Vuba aha rero ndashaka kubaha, tujye gukora ibintu bidasanzwe, muzadufasha yenda namwe mutange n'ibitekerezo. Tujye guca cyane cyangwa se kubazabikenera, ariko kubazabikenera rwose tuzatujya inama twirebera ukuntu ibintu byakorwa. Ikintu cya mbere, kino gihugu cyacu cy'u Rwanda dufite aba producer bakora amajwi neza pe. Iki gihugu gifite abaririmbyi baririmba neza pe, baririmba neza. Ndabisubiramo, baririmba neza. Baririmba indirimbo zituje neza, baririmba indirimbo zirukanka neza, baririmba indirimbo z'ingeri zitandukanye neza. Barahari. Iki gihugu dufite aba producer bakora amashusho meza. Murabizi namwe, batari umwe batari babiri nzababwira. Harabona abo njya mbabwira. Dufitemo abitwa ba J Pro, dufitemo abitwa ba Marcel, dufitemo abitwa ba Joshua, dufitemo abitwa ubwo hari indi w'imusanze nanone witwa Obed akora amashusho meza. Harimo n'abandi harimo ni benshi nzagenda babwira batandukanye. Abo bose bakora amashusho meza. Bitwa ba Pascal bakora amashusho meza. Abo bose nabitwa Loizi kumuhima hano kumuhima nawe akora amashusho meza. Ni benshi ba Cedric, ni benshi cyane bakora amashusho meza.
ndashaka kubazanira igisubizo kirambye, namwe muzatangamo ibitekerezo. Turashaka kuzakora ishyirahamwe, reka turigite ishyirahamwe, dushyire hamwe nk'abaproducer b'amashusho, dushyire hamwe nk'abaproducer b'amajwi abazabishaka, dushyire hamwe nk'abaproducer amajwi n'amashusho, dushyire hamwe n'abigisha kuririmba. Njye ntabwo mbita abatoza, abo bose bakora ibyo bintu kugira ngo indirimbo ibe nziza. Nitumara guterana twese twahuje, ubundi ikibazo kiba mu kwikubira. Mu kwikubira umuntu akavuga ngo jyewe nzabitwara gutya ntabwo biramba pe. Niba nshoboye kurikodinga, why not yatakora mixage? Niko mbyumva ku bitekerezo byanjye. Niba nacuranze kucyura atangigisha amajwi, bigende neza, b'imikoranire myiza. Ni nacyo no bano baririmba indirimbo zisanzwe bo twe tuziti z'isi bamaze gusobanukirwa n'iki kintu. Nuvuga ngo bo akora indirimbo, urugero niba ari element niba akoze indirimbo azayikora akora ibyakora n'umuhanzi muri studio, babikore birangire, ariko narangiza Bob Pro aze amixinga. N'urugero, cyangwa se element ya recording na mixinga ariko Bob aje masteringa, hari cyo bitwaye. Nuvuga ngo ibintu bigiye ibitekerezo by'abantu barenze umwe bigenda neza. Why not tutahuza nk'abo producers? Why not tutahuza nk'abantu bigisha abaririmbyi, tukamenya uko biga? Ko ari byo nk'ubugemba muri studio nkabona nk'umwarimu wigishije abaririmbyi arabazanye, ariko ukabona bari bataragize igihe cyo kuza muri studio, ukabona bari bakeneye byinshi byo kwiga. Ikindi nababwira, namwe nimukabashyire kuri pressure. Niba kubwenga igihe nikiragera, mukomeze mushake nibura kugira ngo muzabone umusaruro, kuko nta yandi mahirwe muzagira nyuma y'ibyo ngo mukosore bitarakosotse, bitaragenze neza. Niyo mpamvu dukwiye rwose twibuke ko ari umurimo w'Imana tuba dukora. Iyo umurimo w'Imana ujemo rero kuvuga ngo genda bitwara gutya, ukirengagiza ko hakwiye kubaho ubufatanye. Kuko hari indirimbo tugira mu itorero ryacu, murayizi, ya 18 bango itorero ry'Imana rirafatanya. Iyo hatabayeho ubufatanye hagati muri twe, hari bitagenda neza. Yego hari umuntu ushobora gukora indirimbo ibyo byose akabikora neza, barahari benshi, akarikodinga, akamixinga, agacuranga, byose akabikora bikanagenda neza, barahari pe. Ariko niba hari indirimbo runaka ubona bitari gukunda, why not wayihambiraho? Ntabwo bishoboka se ko wajya inama na bagenzi bawe kandi bikagenda neza. Ni igitekerezo cyanjye, nabo yenda bafite uko babyumva, ariko mu bitekerezo byanjye nyaboneka niba ari ubutumwa tuvuga, reka tubutange kuko bugire no kubu twabugeneye nabo bugenewe. Buzabageraho ryari? Buzabageraho mu gihe twakoze ibintu byiza bikagera ku bantu benshi, ikigufashisha ukagisangiza bagenzi bawe, sibyo? Biratangaje ko ushobora kuba uri umuririmbyi uba muri korali ugakora indirimbo ariko ukumva ufite ipfunwe ryo kuyisangiza bagenzi bawe kubera impamvu imwe cyangwa ebyiri, urumva nawe iguteye isoni yo kuyisohora. Ntabwo ari byiza. Birakwiye ko twicara tukajya inama, tugakora indirimbo nziza pe.
abaririmbyi bakagira indirimbo nziza zibakitse neza zimeze neza ku buryo umuntu ayumva kumva ntiyayihaga, kandi bizagenda neza. Nawe ufite uko byumva, ariko numva ko habayeho ubufatanye bw'aba producers bakora amashusho, bw'aba producers bakora amajwi, byagenda neza. N'amajwi n'amashusho niko bigenda. Niba naje kuri tere nkafata amashusho, why not ntabwira runaka ngo ni okay, ngewe wamfashije ibi ngibi ko mbona bitarakunda nkuko nkwiye kubikora, aho kugira ngo habana ibintu bagiye kujugunya, bagiye kubika. Aho ngo habana ibintu bazongera bagasubiramo batanze amafaranga. Ikintu kibitera nta kibabwiye. Umuntu yishyira ibihumbi yenda 300 ku ndirimbo ya video, akaba ati nzagenda mbyikorere ngende nk'ibyo, ariko mu by'ukuri ubundi abantu barutana ubuhanga. Nshobora kuba nzi gushutinga nkagenda nkabishutinga neza, ariko produit kazasohoka nabi. Nshobora kuba nzi kurikodinga neza, ariko mastering kazanarira bikavugwa nabi, sibyo? Ibyo byose iyo tugiye inama birakunda. Ushobora kwegera mugenzi wawe none se wamfashije, ni igitekerezo mfite, ibyo bintu reka tubizabigerageze turebe. Nanjye ubutuvugana nari narabigerageza, ariko nabitekerejeho, nanjye ndabikora, nagiye mu mujyo w'abandi, ariko uki tutabigerageza ngo turebe. Birashoboka. Hari abarimu benshi batandukanye beza barahari, baza bakagufasha indirimbo ikagisohoka neza. Nawe ufite uko wabitekerezaho, ufite uko wabyumva, ariko je uruno ruhande rwanjye ntabwo ari ngombwa ngo byizere ngo cyangwa ugendere mu murongo wanjye, ariko numva ko habayeho ubufatanye mu gukora indirimbo, ibintu bigenda neza pe, bigenda neza. Ukaba niba uri gukora amashusho ukegera n'abagenzi bawe uzi hari icyo bakora, ndabizi ko buri wese abazi intege nke z'ubundi, si byose mu kazi kose buri wese abazi intege nke ze, nubwo yabihakana akaba atagenda ushoba, ariko abizi shoba ati kandi ndagakora yega, ariko nako kanoga nkuko kari akanoze, wakegera ukanoza akagufasha, kandi nawe buri hari ibindi ababona ushoboye nawe atakora. Niko bigenda, niko bigenda, habaho gufatanya kandi ibintu bikagenda neza. Reka rero za kategori nababwiye zose z'indirimbo kugira ngo igende neza, izanagere ku musozo rwose, indirimbo ikiri gifite umwimerere. Hari indirimbo itangira mu biryoshye kazasoza yataye uburyohe. Mwifurije gukurikiza ziriya steps, ari ama step nababwiye, ziriya nganda. Uruganda rwandika indirimbo, uruganda rwo kwigisha kuyiririmba, uruganda rw'ayicuranze, uruganda rw'ayizanye, rw'ayirecordinze muri studio akora amajwi, n'uruganda rwa gatanu rw'ayitunganyije amashusho hanyuma ikajya ku soko. Yes, gira amahoro rero, kandi nishimiye ko mubana nanjye umunsi ku wundi. N'ukuri nanjye ndabakunda cyane, muri imfura ndabibona. Hari abajya bamamagara kenshi bakambwira bati se byagenda bite k'imiririmbire yacu, tubona igikemangwa itaraba myiza. Hari nabo nzahamagara nkabo bakabaha ubuhamya. Hari abaje turabafasha pe, kandi umusaruro warabonetse, tukabagira inama batwe jewe hari umuntu nakurangira waza kagufasha, azaza mwumvikane, nibigenda neza mukorane, nibitagenda neza mushake undi. Ariko akenshi abona agiye mbarangira byagenze neza. Nawe ushaka ko tugufasha rero turahari, nge nakugira inama, nta kindi ngusaba, nakurangira pe, nakurangira kandi bikagenda neza. Hari abacuranze benshi hano mu gihugu, benshi hari abigisha kuririmba benshi, nagufasha. Udukeneye rero ugira ibyo tubaza, njya nshyiraho nimero inyuma ku kiganiro, ariko ni 078 0439 376, 078 0439 376, bikagenda neza, bikakunda. Kandi icyo twifuza nuko ubutumwa tuvuga cyangwa ibyo tuba twageneye abizera n'abatizera
ubwo butumwa bubageraho nibuhere mu nzira. Hari ubutumwa buza rwose nibuzagere kuba bugenewe pe. Kera hari ukuntu umuntu yandikaga ibahasha ayoherereza umuntu hataraza ikoranabuhanga iri ngiri, akohereza ubutumwa buvana i Kigali bujya i Nyamagabe i Mushubi ku Gikongoro. Ubwo butumwa bukazamara nk'amezi 6 rwose butaragerayo. Umuntu agenda agahura urupapuro umuturanye akavuga ati yewe runaka yarumpaye ngo uzarumugereze kwa runaka, runaka nawe uzarungereze kwa runaka, kugira ngo ruzagere i Mushubi ruvuye i Kigali. Amezi 6 igice cy'umwaka. Hari n'igihe none yarujyanaga bakaba barubwiye ati Jaffe uru n'urupapuro uzarumere runaka, azarunshyirire runaka nawe urereze runaka, azajya ku Gikongoro azarunjyanire. Ugasanga ndujyanye mu rugo abana yenda baruciye cyangwa barukinishije bararuca. Ubwo butumwa buhera mu nzira n'urugero. Bikaba kongera kwandika ubundi nabwo bugahera mu nzira. Birababaza rero, reka ubutumwa twageneye abizera cyangwa se indirimbo ubutumwa twateguye kugira ngo buce mu ndirimbo, reka tubukore neza muri za steps twabonye hepfo kugira ngo bugere ku bantu bose neza. Gira amahoro rero, ubundi ndabakunda mwese murabizi. Niba utarakanda subscribe yikande, tubane umunsi ku wundi rwose, kandi nishimiye uburyo mwakira ibi bintu dukora. Gira amahoro.